musi turi ku cyumweru tariki eshatu z'ukwezi kwa cyenda mwaka bibiri na makumyabiri na gatatu tukaba twinjiye muri studio za radio y'ubumwe turi kumwe n'umutumirwa akaba ari Bwana Savio. Bwana Savio, mwaba mutwumva ngo musuhuze abakunzi ba radio y'ubumwe, musuhuze abanyarwanda ndetse n'abo bose bumva ururimi rw'ikinyarwanda. Ya murakoze Bwana Francis mtuye Mungu kuba mwantumiye ndabashimiye igiciro cyane twari tumazaga gato tutahura mu kiganiro muri wikendi kuba wantumiye kugira ngo dutaramane tuganirize abanyarwanda ari abanyarwanda bo muri diaspora abakunda radio y'ubumwe mu biyaga bigari n'abo mu ahandi hose bumva ururimi rw'Ikinyarwanda cyane cyane muri iyi mpinduramatwara y'ibibazo bibera mu biyaga bigari biterwa na kariya n'akaga rero nkaba nizera ko turi kugira ikiganiro cyiza. Bwana Francois, urakoze cyane. Urakoze cyane, uze kuza kugerageza uzamure volume mo gakeya, bisa nkaho iri hasi cyane. Banyarwanda, banyarwandakazi, uyu munsi tukaba tugiye kuganira ku ngingo zigera nko kuri eshatu. Turi buze kureba umutekano mu karere, aho turi buze kubanziriza tudaboro tureba uko kuzamurwa mu ntera kw'abasirikare ba RDF bahawe inshingano, bigaragara ko ari inshingano z'urugamba, ndetse no mu kujyanwa mu zabukuru kwa bamwe mu bajenerali, bamwe na bamwe bitakekwaga, cyane cyane ko bamwe batari mu myaka yo kuba bajyanwa mu zabukuru, aho abanyarwanda bakomeje kuba banibaza bati ni ukubera iki abantu bajyanywe mu zabukuru b'abajenerali gusa ari abantu bavuye Uganda gusa, uretse umuntu urimo witwa Murasira. Hariya n'abantu babyibajijeho babitekerezaho bagasanga hari ibintu birimo bitekwa wagira icyo ubikemangaho. Ikindi turi buze kureba byaba no mu bukungu wese mu gihugu bimufashe gute, turi buze kujya kureba ese muri Congo ku rugamba aho bihagaze gute. Yatawe ngaho turabibona ko Kagame we nawe arimo aripanga bita Felix nawe ku Five Days, nayo nuko ibibazo turimo turabireba, ariko uku kwezi kwa cyenda kuba tuduhishiye byinshi cyane, kubera yuko ibyahishwe byose ya manama yose bagiye bagirira za Rwanda, za Nairobi n'ahandi hose, ibyemezo byafatwagamo bigomba gushyirwa mu bikorwa muri uku kwezi kwa cyenda. Bigaragara ko kwa cyenda tushobora kuzamo ibintu, cyane cyane ko tutarimo kubona ese ko igihe cyahawe M23 na RDF cyarangiye bizagenda gute, ese kuki fayide zidakora offensive, se ni kamanda in chief utarimo gutanga umunsi, ese bimeze gute. Ariko ibyo aribyo byose turabibona ko trupe ku mpande zombi zirimo zisunganya RDF, tubona yinjira M23/RDF, turabona nabo ku bwinshi bongera imibare. Fides nayo tuyibona igomeza kurunda ibikoresho n'abasirikare, aho barenga 40,000 amaze kugera mu karere k'imirwano, mu gihe ari ibindi 50,000 nabyo birimo bimanuka. Ibi byose berekana ko akarere karyamiye ikirunga, niko twavuga ngo kicaye ku kirunga, aho igihe icyo ari cyo cyose gishobora kuruka, ubundi kariya karere kakaba kahura n'ibibazo bikomeye cyane. Twakomeje kubona rero no mu burengerazuba bwa Afurika, aho inyuma ya kudeta ya muri Guine, yo muri Mali, yo muri Burkina Faso ndetse na Nigeri, tukaba twarabonye kudeta hariya muri Gabon, aho bamwe bavuze bati kudeta ko abafaransa batayirwanyije buriya sibo bayikoze, ese byaba bihishe iki? Ese twasiyuminge ko ari abafaransa wenda bahinduye ikarita bati aho kugira ngo bano bahungu ba Ibrahim Traore badutange umushi natwe twayikorera, ese ibyo byaba bishatse kuvuga iki? Ibyo byose tuza kuza tubiganira n'umutumirwa tureba muri strategi za politike na diplomasi kuba bihagaze, kubera ko hari ahantu muri Gabo ni ahantu abafaransa bapangiraga byose mu kuyobora kariya karere. Kuba rero uriya mujenerali mu by'ukuri kuvuga ko ni namubyara wa Bongo, ariko ibyo ntacyo bivuze kuko n'umuntu bita Thomas Sankara yishwe na mubyara we
Blaise Compaoré. So ibyo ngibyo rero ntago twabitindaho cyane, burya muri politique na murumuna we yaguhirika cyangwa umuhungu wawe, ariko ibi byose haba bibi bantu baba biri inyuma, aho bakomeje kwibaza bati iyi kudeta ivuze iki? Ibyo ari byo byose abaturage muri Gabo barishimye kuba bakumva ko hari umunsi umuntu bita Ali Bongo azaba arimo gutakaza ngo arimo gutaka avuga ngo abantu nibasakuze cyane ngo umuhungu wanjye sakuza cyane rwose ngo sakuza cyane ngo sakuza cyane rwose, aho yari arimo avuga mu Cyongereza kuvuga mu Gifaransa. Ibi nabyo tuza kureba ese mu gatsiko ho bimeze gute, buriya Kagame aricaraga aryama agasinzira, cyane cyane ko yaba ari hariya muri Guinee uriya Faconde ari mushuti wiwe, yaba ari uyu undi ari Bongo ni mushuti we. Bariya bose turimo turabareba uko ibintu bihagaze na tansiyo ziriho. Ese Abafaransa bashaka kugira ngo batanguranwe noneho, kubera ko babona ko barangije kumesinga up, barangije kunnya mu mateke, baba barimo batanguranwa kugira ngo wende barebe uburyo bahindura ibintu bavana abadiktateri babo, noneho wenda babe bashyiraho abandi bazabakorera mu ngata, babakorera mu byitwe coup d'etat, ariko mu by'ukuri ari abantu batazaza barwanya Abafaransa, kuko aho birimo kwerekeza Abafaransa niba badafata strategy barirukanwa completely muri Afurika. Ibi ngibi byose ko tuzapima igipimo tugishyize kuri Paul Biya ndetse no bita Sassou Nguesso muri na bariya bagenzi be babiri aribo Macky Sall muri Senegal ndetse na Ouattara muri Cote d'Ivoire, niho tuzapimira Abafaransa uburyo bahagaze. Akanya twabarebera muri cyane cyane uriya Paul Biya wa Cameroon amaze imyaka 40 n'ingahe, ndetse n'umuntu bita Sassou Nguesso nawe nuko, turibuza kuba turi uko ibintu biraza kuza kuba bihagaze. Ese Abafaransa bagiye guhitamo kuba ba tegura amakuru d'etat y'abantu babo batazabangamira inyungu zabo? Ibi byose turi buze kureba kuko ni ibintu bikomeye cyane, aho twatangiye kubona yuko ibihugu byakozwemo coup d'etat Abafaransa batangiye kugira rwose impact, batangiye kugira kubona ko hari ibyahindutse, aho ubona ko biteye n'isoni biteye n'agahinda, aho twaje kumenya ko muri Burkina Faso muri Nigeria muri Niger ngo iriya iranium ikiro bakibagurishaga ikiro guverinoma ya Nigeria, Abafaransa babaheraga ikiro cya iranium ku 400 francs CFA, mu gihe ku isoko mpuzamahanga muri Canada kiri ku 140 francs CFA. Urumva na karikiye nsanga ari inshuro 35 Abafaransa barangiza bakirata ngo ni abakire, barangiza bakirata ngo baje gufasha Afurika kubona aho ikiro cya iranium bakigurisha leta ya Niger 400 by'amasefa, mu gihe ku isoko mpuzamahanga rya Canada kigura 140. Bahise bazamura rwose bakoze impinduramatwara muri Niger, bashyize ikiro ku 135, ariko ntabwo bazanabigurisha Abafaransa, bazagurisha abandi bayikeneye. Ariko urumva amafaranga azinjira, amafaranga azinjira leta yinjizaga zikuba inshuro 35, urumva ko nta muntu ushobora kunguka. Niyo mpamvu ubona Afurika ikennye, n'ibi byose baba baragiye bashyiramo abantu. Iki nacyo tuje kukiganiraho cyane, aricyo kigaragaza ko abantu nka ba Kagame ariyo mpamvu ubona Abafaransa babiyegereza, ni ukugira ngo bakomeze kubageza ku mari ya Afurika ku giciro cyo hasi cyane. Ibi bigomba kuba nkeka ari byo tuze no gutangirira. None Bwana Savio, ngira ngo tuganire kuri iki kintu tutarajya mu by'umutekano ngo turebe ibyo Kagame yamanuye abasirikare amanura abandi arabazamura abaha imyanya, ariko tukabona ko ari ukubashyira ku rugamba, aho twabonye umuntu bita Andrew Nyamvumba wafatiwe ibihano sanction na Amerika, bakaba bamujyanye ku ikigo cy'inyakinama cya gisirikare, aho twabonye umuntu nka Ruvusha Emma cyangwa Emmanuel Ruvusha ahabwa divizio ya mbere ya Kigali, byumvikana kurinda Kigali, tukabona muntu bita Eugene Nkubito bamuhaye divizio ya gatatu mu marembo ya Kongo, byumvikana n'imirwano arimo gutegura, n'abandi bagiye bahabwa ari ya kane, ari n'uriya bahaye divizio ya kabiri ya Byumba. Barabasobanura ko ari uburyo gutegura intambara, ariko muri ako kanya tukaba twabonye ko hari n'abandi basirikare benshi bajyanywe mu zabukuru, abandi bakajyanwa mu kiruhuko, bigaragara ko kitari kigeze. None Bwana Savio, dutangiriye muri Niger,
tukareba ziriya kudeta zo muri Gabon kugira ngo tubanze duhere ku iki kintu aho ikiro cya iranium Ubufaransa bwaguriraga leta bwahaga leta ya Nigeri 4,000,000 by'amasefa gusa mu gihe ku isoko mpuzamahanga rya Canada ari 35,000,000 by'amasefa aka kanya leta ikaba yafashe icyemezo cyo kuzamura agaciro ka iranium kikakavana ku 4,000,000 isoko ryagenwaga n'abafaransa kikagashyira ku 35,000 kandi batemerewe no kubigurisha abafaransa iki kintu gishatse kuvuga iki baba nyagitugu nka ba Kagame ba Paul Biya ba Sassou Nguesso bose bazana abakoloni bakaza gupakira imitungo yacu barangiza bakaduhera kuri kimwe cya mirongo ine byumvikana ko ni ya yandi baheza ba Kagame bagashyira mu mufuka urakoze François nanone kuba umpaye ijambo kuri icyo kibazo cya Nigeri wenda tuvuze ku bintu byose bijyanye n'uburyo bampatse ibihugu uburyo batesheje agaciro umugabane wa Afurika umugabane wa Afurika bakawubara ko nk'aho ari umugabane ukennye cyane kandi ari umugabane ukize byose bikomoka kuri icyo ngicyo waruvuze byose bikomokaho bajyana ibintu byose by'umutungo wa Afurika bakabijyana mu by'ukuri navuga ko ari ku busa nawe ufashe 400,000 ku 1,000,000 bajya kugurisha muri Canada ku giciro nako ku giciro cya Canada nk'uko wabibaraga 140,000 urabona ko umuntu biba bisa nk'aho wamuhereye ubuntu bishobotse wavuga ko ari kado umwihera sinzi wenda ikindi waba umugurana wenda uretse bya bindi baba nabo babaproteja mu butegetsi bwabo ko bazakomeza bakabaha intwaro bakabaproteja ko bazaba abaperezida iherezo ku butegetsi bwabo naho ubundi Afurika nta kintu cyatumye idakira aho ariho hose urugero naguha ni nk'urugero rw'uriya nyakwigendera Magufuli wa Tanzania Tanzania mu bintu Magufuli yakoze mu myaka itanu uribuka za kontra ngira ngo urazibuka za kontra zimwe yasanze zarasinywe nazo ndumva Canada yari ifitemo inoza nimero zimwe yavanaga muri Tanzania Magufuli asanga amafaranga bahabwaga ari make cyane n'abashinwa hari inoza kontra bari bafitanye na Tanzania asanga nabyo ari ibintu byakozwe mu buryo bugize Magufuli aravuga ati ibi bintu ntibibaho ntabwo bishoboka ko mwaba mutwara ibi bintu kuri iki giciro turebere ku isoko mpuzamahanga kontra zose arazisesa ariko nakumbwiza ukuri ko ibintu Magufuli yakoze abatanzania n'ubu none ahangaha baracyabimwibukiraho mu gihe gito cyane imihanda gari ya moshi ibintu byose yari amaze gukora birenze ibyari bisanzweho inshuro nka zingahe muri iyo myaka itanu rero Nigeri ayo mafaranga yaba igiye kubona muri uranium bariya basahuraga ahubwo kugira ngo biramutse bibaye na ngombwa leta ya Nigeri ikajyaho neza bagashyiraho institution zose zikora neza bagombye gufata ikirego bakagishyira mu nkiko barega Ubufaransa baburega ko bwasahuye umutungo bufite amafaranga bugomba Nigeri ku buryo n'amafaranga babaye ku giciro kuva icyo gihe bafatiye uranium bakareba igiciro cyari kiriho muri icyo gihe byose bakabyishyuza Abafaransa bakishyura amafaranga bagomba Nigeri Nigeri yakubaka ibintu byose byose by'igihugu byateza igihugu akamaro byateza abaturage akamaro byafasha abaturage haba mu buganga mu mavuriro byaba mu mihanda byaba mbese muri sekiteri zose zibaho niyo mpamvu ubona Afurika iri inyuma cyane ariko ntabwo ibaye inyuma kubera ko idafite resurse zigaragara reba biriya abafaransa bagiye gukorera Libya bafatanyije n'abanyamerika Libya yari igihugu kimwe cya mbere gikize cyane twese turabizi umuturage wa Libya ntabwo yari akenye na gato yego twafata ko Gaddafi yari nawe yari amaze igihe nk'ayo yose
kuki se bajya kugera aho bajya kwangiza igihugu kuriya waragundiriye ubutegetsi ukamara imyaka n'imyaka uriho uri right president udashobora kuvaho ibi byose abayobozi bayobora afurika nibo batuzanira ibibazo bituma isi ya afurika ikena kubera imiyoborere mibi turabizi ibihugu byose tujyamo biri ahangaha biyobowe mu buryo bugaragara Bwana Savio ukiri aho ngaho kugira ngo byumvikane neza wenda abanyarwanda hari ukuntu batazumva neza nitubivuga mu mafrance fa tuvuze 2440 ni ukuvuga ngo abafaransa bafatiraga ikiro cya iraniyumu ku madolari 2 n'igice ya Amerika aka kanya bari bafashe ubutegetsi bakizamuye ku madolari 80 nk'uko muri Canada igurwa urabyumva urabyumva rero François none ubishize neza mu noza mu mibare yumvikana mu mibare yumvikana y'amadolari wenda abadukurikiye bashobora kumva neza nawe uhereye ku madolari 2 ukajyana ukagera ku madolari 80 waba ukavuga ute se abo bantu ubwo ni ubujura bungana iki ubwo ni ubujura bumeze bute akahe kageni biriya ni abanyarwanda cyangwa se n'abandi bumva ururimi rw'ikinyarwanda dukeneye uburyo twese urubyiruko tukiri bato biriya byo kuba panafricanist ni ibintu byo gukunda afurika ukanayitekerezaho ukajya mu mibare ukareba imibare ukavuga uti uyu mubare urapfuye ahangaha harimo ubujura kandi ibyo byose tukabivuga ariko tukareka amarangamutima bwana François amarangamutima niyo yishe afurika abantu bose baraza bakaza batubeshya baza ari isiha rusahuzi ariko bakaza bakatubeshya abandi bakabibonamo ariko se mu by'ukuri ushyize mu gaciro umuntu niba aje akakwiba iwawe ibintu byakaguteza imbere akabikwiba akagenda iwe akubaka kubaka ibyo yubaka amagorofa kubaka imitamenwa imiturirwa agakera mu bushorishori byose akarunda aho ngaho ubwo se niyo byaba biri mu gace kamwe kubijya nko mu Rwanda ubwo wambwira ngo urakize ubukire bwa mbere nakunze perezida ndayishimiye ako nako reka nkavuge ntaza kwibagirwa nakunze perezida ndayishimiye aho yavuze ko ubukire ntabwo ari imiturirwa amayetaje n'ibindi ntabwo ari bwo bukire ntabwo wagira amayetaje yaba abiri yaba atatu yaba icumi uyafite mu kagi uyubatsemo abaturage badafite sante badafite imiti mu mavuriro badafite n'amavuriro atanahari abaturage abana batajya no ku ishuri batiga kubera ubukene abaturage bararwaye bwaki abaturage baragwigiye abaturage bashonje barya rimwe abenshi batanarya barya rimwe ku munsi cyangwa ntibarye abaturage badafite amazi meza abandi baruka biriya biro bwana François wabonye by'inzoka biriya ukavuga ngo murakize abanyarwanda niba dushaka kugira ngo dukire ibibazo dufite ni uko twajya tuvugisha ukuri kandi ukuri tukakuvuga kubera ko ukuri niyo waguhisha ntabwo kuzatinda kuzajya ahagaragara imyaka wahisha ukuri ikinyoma kikaba ari cyo ushyira imbere amaherezo kizajya ahagaragara twarabibonye mu bihugu bitandukanye ibi rero nibyo bintu biri kuri bariya ba Nigeri aho abaturage bakennye ariko bafite igihugu gikize igihugu gifite mendero nyinshi gifite buriya ngo bafite na peteroli urumva ariko abafaransa nibo bifatiye kiriya gihugu baragikoroniza barikukira ngo babahe independence ariko nayo ya peke kubera ko nibo bakomeje bakoronije nanone buriya biriya bihugu byose bwana François byari mu bukoroni bwa France ntabwo bitekererezaga ahenshi nigeze kumva ngo central bank bank centrale yabo burya ngo yari niba ikiri ipari niba noneho babihinduye ariko burya mu ngengo y'imari biraho byose bikoresha France fa amafaranga ni imprime a Paris aha noneho nawe wibaze ese icyo gihe mu gitegize ordre zose ziza nibyo mukoresha byose kuva ku mukoroni mwaba mwari ku keriya
Ibyo rero nibyo bintu navuga ngo ibihe igihe kirageze abana ba Afrika ko bahindura ibintu bakabona ko umwanzi wa mbere utuma abanyafurika bagwa muri ariya mazi bambuka aba twese twambuka dushakisha imibereho ariko ntabwo ari twese ni bake cyane ni bake cyane France urabizi imiryango dufite abavandimwe dufite muri Afurika bari aho bose baba baguhamagara bakubwira ibibazo bafite bagusaba ko wabafasha buriya barakubwira ngo aho kugira ngo ujye uha aho kugwa ifi umuntu ngo ujye umuha ifi buri munsi buri munsi wamujyana ukamwigisha kuyirobera ibi rero ni ibintu twagombye kurwana twese pan african structure wose akavuga ati ibintu biriho bya slavery by'uburetwa muri Afurika bikwiriye gucika abanyarwanda n'abanyafurika bose bakaba free kuba free ni ukugira ibihugu bigendera kuri demokarasi umuntu ntabeho asa nk'aho yavukanye imbuto umuntu akaza mukamufata mukavuga ngo ni we wenyine ngo ni we ushoboye none se abanyamerika ko bavugaga ko nta mwirabura wayobora hakayobora abazungu gusa imiryango ya ba Bush n'iya ba Bill Clinton na bariya bandi ubu se Obama ko yabagiyemo ubungubu ntibamufite nk'umuperezida wa mbere mwiza wayoboye neza aba bantu bose baza akagira abantu babajya inyuma ngo kana ka mama ngo yino wacu yino wacu ibyo bintu niho twikiye ibintu Francois dukwiriye kugira igihe tukavuga ngo Afurika ni imwe kandi abanyafurika bose dukwiriye kugira amategeko atureba twese niba hari itegeko rivuga ngo kirazira kirazira kuri igihe kirazira kuri wowe Francois kirazira no ku wundi ntabwo ari ukuvuga ngo ufite amazuru maremare ufite uri muremure ndi mugufi ufite imisaha miremire mfite imigufi ibyo ni ibintu biri aho by'ubucucu biri mu mitwe y'abantu hari byinshi numva hanze aha ngaha turi bugire umwanya wo kubivugaho ariko byose biri mu bujiji dukwiriye kuva muri ubwo bujiji tukareba inyungu rusange z'abaturage bariya rero ngarutse ku bariya ba Nigeria ubu ngubu nibwo bagiye kureba iyo mitungo yose yasahurwaga uburyo ishobora gukorera igihugu cyabo nabo bagiyeho leta igiyeho nshyashya ikaza arikorera abaturage neza bizagira icyo bibafasha naho biriya bindi wenda nakomozaho byaza kudeta ngo zaba zikorwa n'abafaransa uko byagenda kose niyo abafaransa bagira ibihugu bimwe batangira gutanguranwa bashaka kugira ngo bikorere amakudeta kube batinya bati uyu muntu arashaje nawe ntabwo aza gushobora inkubiri irimo kuva iriya hazavamo umwe nawe amushyire mukabatahana mufungirane bakikorera kudeta navuga ngo uko byagenda kose ntabwo byaba bimeze nko gukomeza kuyoborwa n'uriya musaza utakishobora no kuvuga witwa Paul Biya byibuze wajya aho ari we wese ariko yaza ari amaraso mashya kandi yaza afite uburyo akorana n'abariya bandi barimo bakora za kudeta nk'aba Burkina Faso ku buryo abakopera agira ngo nawe yigana abandi afashe igihugu cye azi neza ko natabikora nawe bishobora kuzagira uburyo banamukorera na kudeta hadaciye kabiri urugero ni nk'urwa Burkina Faso uriya wakoze kudeta ya mbere bahise bavuga bati eyi amahame Sankara Thomas Sankara yaharaniye akanabigira kubera aba banyagwa tugize dutya dukoze impinduka none uraje kumvikana nabo bahita bamu korera kudeta vuba uriya mu kapiteni ahita afata ubutegetsi kubera batashakaga umuntu wasubiza inyuma kubera ko bafite icyerekezo bashaka kwerekezamo rero muri make naho byo nashaka kuvugaho ariko ubwo turi bukomeze tugira ibindi tuganira urakoze cyane ngira ngo noneho tugaruke iwacu hariya turimo turavuga iby'amakudeta n'ibyo turimo turabirebaho bukeye ayo makudeta abaye bwongeye bunakeye umuntu bita Evariste Kinshasa abwiye Felix ati mwirwe mu tabaza za yase cyangwa za munisco mwega abakongomani bwo nimwe mugomba kurwanira igihugu cyanyu mugatangiza intambara bonye ko nyuma yo kurya guhura kwa Evariste Ndayishimiye perezida w'u Burundi na perezida Felix wa Congo bagakora bakavuga arya magambo akomeye bwakeye umuntu bita Kagame nawe ahindagura ingabo
bigaragara ko ari promosiyo z'urugamba cyangwa ari impinduka zitegura urugamba hadaciye kabiri tubona yohereje n'abajenerali benshi cyane mu zabukuru nabyo twibaza tuti se niba ategura urugamba akagombye kubiyegereza ariko se niyo nkubiri za kudeta akabigize inyuma kugira ngo atazagira wenda wenda bazagira influence kuri bariya abana bakiri batoya bakaba bagira ibyo bapanga ibi urabivuga gute ko kuzamura bihura n'ijambo kuzapanga abasirikare ku nkiko z'igihugu baruvusha bayuje n'inkubito bande bose turababona no guhita ajyana mu zabukuru bariya ba James Kabare uyu munsi tuvugana umuntu uta James Kabare ni The Mob umuntu bita Kayonga ni The Mob umuntu bara bose uzi kandi bari bakomeye baturagara bose bari abantu bose ni ba The Mob ubu ngubu bishatse kuvuga icyo babonyemo iki kuri byose byaje bihurirana n'izi ntambara zirimo kuba hariya Kagame yatubwiye muri Kongo zikamugendekera nabi ndetse n'izi kudutse nazo zirimo kuza mu gihe bamwe bavuga ngo arimo gutegura umukobwa cyangwa umugore we hari ukuntu abona nawe ubona yacanze amakarita mu buryo kandi ubona ko hari icyabimuteye Bwana Francois kuri icyo kibazo ubikomojeho neza kandi muri bimwe yateye kaga kugira ngo akore iziriya mpinduka muri bariya basirikare burya nakubwira ko hari ikibazo cy'uburyo operasiyo yari yize cyangwa se akeka ko ushobora kugira umusaruro yamugezaho atera muri Congo nta kintu yatanze nta musaruro yamuhaye igihombo cyonyine nicyo yavanyemo muri Congo muri Congo yahavanye igihombo igihombo kigera naho ku ruhando mpuzamahanga atakaza hafi mirongo navuga hejuru ya 80% amaze gutakaza ikintu kinini cyane ku ruhando mpuzamahanga kubera intambara yo muri Congo noneho nawe tekereza bwana France utekereze ko waba washoye igishoro aho utekereza ko umenyereye ko ari kuvana indonke ariko uyivanayo mu buryo bw'ubujura nka buriya warangiza ukemvesamo amafaranga menshi cyane ntugira ikintu uvanamo amafaranga washoyemo akagwamo warangiza noneho ukagira n'ingaruka z'uburyo washoye nabi byose bikakugiraho ingaruka ni nka kuriya rero kwa kaga muri Congo abagiyeyo bose muri izo operasiyo bayoboye iriya ntambara bose nta kintu na kimwe uretse gupfusha abana benshi cyane noneho bakapfuba bagatakazayo n'ibikoresho byinshi mbese arahahombeye cyane ku buryo bugaragara ubwo rero bariya bose bamaze imyaka n'imyaniko kuri ariya mapeti ya za lieutenant koroneri koroneri abo bose bari muri izo nzego zo hasi aho ngaho icya mbere muri bariya bandi yashize ku ntuza bose ya basigaye ari ibirokoro ku gusa ubona bibariho nahera kuri James warwanye intambara za mbere muri Congo ntashobora gusubirayo wenda uwakabaye akiri nashoboye ashobora no kuba yanasubira agakamaninka ni nyamvumba yamugize ikigarasha wafata abandi bose bariya bamurokore bari icyo gihe abo bose ntibashoboye kurwana intambara zo barwaraga icyo gihe cya mbere abo bose ni nabwo bagize n'amayereri menshi cyane mu buryo atakibizera kubera ko bakinye intambara nako barwanye intambara akeka ko bashobora kuba bakiri ba bandi ariko abona imyaka irabajyanye burya baravuga ngo iminsi ikoningwe ngo nubyinnye neza na none nibyo navuga ko nakaga yagombye kuba bimuha wenda ikintu cyo kureberaho akavuga ati ariko se ubundi niba mfite abangaba navuga ko byibuze turi mu rugero rumwe bakaba batagishobora gutera umugeri nk'uko bawuteraga kera ubu se ndimo ndagana he ibyo bikamuha gutekereza ariko nta bwenge busigaye navuga nawe asigaye abyivugira fo iyo wagwingiye hari ibimenyetso byinshi bigaragaza ko wagwingiye rwose utagitekereza neza ubwo rero kubera iyo esheki yagize muri iyi ntambara ya Congo akongera akagira noneho n'ikibazo cy'uko
nakomeje mbivuga kandi nzakomeza mbivuge, ntaga ntabwo ajya yemera defe utsindwa n'ibintu bitajya ariko bimubaho. yaragendesheje ukiri abantu kugira ngo tujye twinjiza n'abanyarwanda mu mibare ifatika. Hariya muri Niger twaberetse uburyo Abafaransa bibagayira niyo mu ku bihumbi bine, none bafashe ubutegetsi bakaba bashyize ku bihumbi hafi 350, aho kugira ngo Abafaransa bajye bishyura guverinoma ya Niger bishyuraga amadolari 2 n'igice kuri ku kiro, mu gihe uyu munsi wa none ku isoko ari amadolari 80, hafi inshuro 40. Ukanya uri no muri Kongo uravuze uti muri Kongo ibiki, muri Kongo naho Kagame agomba kuba afite ikibazo gikomeye cyane kubera ko iriya mitungo yanyuraga hariya, cyane cyane amazahabu. Urugero naguha, ejo bundi guverinoma ya Kongo yerekanye ko buri mwaka burya ngo sosiyete yacukuraga zahabu muri Kongo ngo yajyaga muri Kivu hari ngo yajyaga ngo yerekana gusa ibiro 38 ku mwaka, ibindi byose bikicira i Kigali. Ariko ngo aya mezi umunani yonyine gusa, amezi umunani yonyine gusa ya 2022 bamaze kubona ibiro 308. Nakubye nsanga niba leta niba iyo sosiyete yerekana ibiro 308 byari miliyoni 1,900,000 y'amadolari gusa, ariko mu mezi umunani gusa bino etat de siege yafashe mu mezi umunani yonyine sosiyete icukura zahabu imaze yerekanye ko yacuruje mu mahanga zahabu ya miliyari 1,900,000. Urumva ko umutahe cyangwa inyungu zikubye inshuro 1,000,000. Ayo ni amabuye yanyuraga mu Rwanda. Izi ntambara tubona zose n'ibibazo tubona tujya tubisanisha, wa mugani Kagame we nibyo bari baramwemereye zahabu zose kuzajya zita mu Rwanda, ariko ntibanemeraga iza ntabwo zabaga ari zo n'izi za kuruta berekana nke, ariko izindi zagiye mu buryo bwa maguye muri ziriya ntambara nyine bariya iyo iriya mitwe irimo gukora babahereza imbunda n'ibiribwa n'ibintu bike bike gusa, ubundi abandi bakabihereza agaciro. Tekereza kuva ku 38 ukagera ku 308, aha ni muri Kivu gusa, ni muri Kivu yonyine gusa turimo kuvuga, aho sosiyete yemereye gucukura zahabu mu mezi umunani gusa imaze gukora nani raporo ko yacuruje zahabu ya miliyari 1,900,000 z'amadolari, ni mu mezi umunani yonyine gusa. Erega erega ubuvuze neza Bwana Francois, Kongo igiye kubara amafaranga itakaje muri izi ntambara za kaga, navuga ngo intambara uhereye igihe cya Kabila bareba ziriya za intambara za zabanjirije zose za bariya ba Robert kaga yakereye muri Kongo, harimo za CNDP M23 ya mbere ukomeze izo ntambara, uhere n'intambara ya ntuza ya Kabila wa mbere Pere bamushyiraho, kandi uhere impande zombi, uhere n'impande y'epfo ahari Abagande, uhere ahari Abanyarwanda. Hari Kongo yasahuwe cyane ku buryo bugaragara, Kongo yatakaje amadovize menshi cyane ugereranyije mu bihe bya mbere kugeza kuri ubu ngubu, aho kaga navuga ko yiyangirije ya chance yari afite, ahubwo yagomba kuba yanamenye ko ishyamba ritakiri rya rindi, akavuga ati paki dushoboye kumvikana, ubwo none dushoboye kumvikana reka mufate buhoro ibyo tugenda mpereza ko tukorana, byibuze mbe ngenda mvanaho gake gake cya 10 ariko nkomeze mbeho. Ariko we ka kaboko karekare baguru to kikajyana kuboko, we ahitamo kumva ko ari bya bindi yamenyere. Ibyo rero niho hantu yibeshye, kandi ubu ngubu biranakomeye cyane. Ariko nkuko navugaga nsubiye inyuma gato, ntabwo ajya yemera gutsindwa. Ni umuntu burya utagira uburyo bwo kumva ko yatsinzwe, avuga ati reka nshake uburyo nahindura umuguno, noneho byibuze ngarurire n'abonyobora cyangwa se n'abaturanyi nshakisha, ariko ngire uburyo nakwigarura byibuze ayo makosa amenye ko yabayeho. Ntabwo ashobora. Ubu rero niyo mpamvu ubona we mu bintu mu gatwe ke hariya mu mutwe ujya aratekereza ko agomba gupanga intambara simusiga yo kujya kurwana
muri Congo kandi navuga ko noneho ajya kurwana n'amahanga kubera ko isi yose yamubwiriyeho indi imwe bamubwira ibintu byo muri Congo ko ari we ubitera M23 iriya ko ari RDF yihishe umunuza mu mutaka wa M23 baramubwira jyana abahungu bawe Blinken yarabimubwiye yewe European Union barabimubwiye ariko buriya kaga ni umuhungu uri stubborn ari stubborn cyane ku buryo adashobora kumva kugira ngo niyo mpamvu yabuze n'umujyanama nta mujyanama yabona nta n'uwamugira inama yewe na dokiteri wamuvuraga nawe byaranze aramwikira aganira avuga ko nta mutima agira so ntabwo agira umutima ntabwo agira ubwo bwonko butekereza ngo avuge ati ibi naho bigeze nkwiriye guhinduraho gato kugira ngo byibuze ngarurire nakoze amakosa ayo makosa kanayemera akadimiti nako amakosa yabaye akayagira ntabwo ibyo ngibyo bikunda ubu rero yasanze baruvusha azi neza ko ari bo ari ndiyo bwana ari jyayo rukamba niko tujya tubivuga ni ugushumuriza bakagenda ari bankubito bari bavuye hariya za Mozambique ati ubu ngubu ugomba kumushyirayo afite none bafite noneho uriyo ubayoboye ari we Mbaraka Muganga ntabwo we Mbaraka Muganga ngira ngo icyo yanamubwiye kandi bigomba kuba ari nayo mpamvu yanabazamuye bwana France buriya Mbaraka Muganga kaga agomba kuba yaramubwiye ati intambara ko zibaye zigiye kuba kandi dufite urugamba imbere yacu aha ngaha urashaka iki buriya Mbaraga kubera ko we nta kindi ni ukurwana yambwiye ati cyemereza abasore mereza abasore numva nshaka aho wenda aramubwira ati nkorera lisiti umbwire abo ushaka ye mpite mbazamura ubwo nibwo wenda yamukubitiye akamuhereza abo barugusha bankubito akamushyiriramo n'abariya bose we kaga icyakora wa mugani wawe niwe wabivuze ni ukujya muri ritekisirwa akongera bagakora ibindi birokoroka ni wowe ukunda kubivuga muri ayo magambo urumva ubwo yarangiza agahita abibakubitaho agahita abibakubitaho nta kindi ariko mu by'ukuri navuga ko ishyamba atari rya rindi ishyamba ntabwo ari rya rindi ahubwo nshatse yagira agashyira ubwenge ku gihe kubera ko biriya byose bariya yabazamura yagira arabazamura ariko mu by'ukuri ntabwo barakubwira ngo umuntu udafite icyo arwanira ntabwo aba afite morali nk'umuntu ufite icyo arwanira abafite icyo barwanira ni abanyekongo abanyekongo bo bararwana ku gihugu cyabo ni igihugu cyatewe bigiterwa n'umunyamahanga igihugu ni icyabo bariya bazarendo ni nko kuvuga ngo umuntu aje iwawe arashaka kugutwara ubuzima no kugutwara ibyawe ntabwo mwese bishobotse n'umwana mu rugo mwese mwarwana mwese mwashaka mugashira ariko mwidefande rero bariya bose arabazamuye ariko icyo arwana nacyo we ni ukugira ngo arebe ko byibuze bamugarura icyizere ariko se dushyize mu gaciro wambwira ko icyo bazakora kirenze icyo bariya bandi bariyo bakoze M23 yarwanye uko yarwanye kose ahubwo bakagera n'aho bibarenga bakica abantu kariya kageni urashaka kumbwira ko bariya bo bazakora iki kintu mu bintu bazakora ni ibyo kongera ku byaha njye niko nabyita n'uriya meja jenero Andrew Nyamvumba barimo no shadow brigade Andrew Nyamvumba bashinja buriya bwicanyi bwa kishishe nyuma y'Amerika imushyize no kuri sanction ku bihano abonye ko yamujyanye ku kigo cy'inama nko kubwira abanyamerika ati fuck you nicyo yakoze kuko biriya birerekana ko ari frustre afite ikibazo nta kuntu wabona umuntu washyiriyeho ibihano mpuzamahanga undi wangiza umushyire ku ishuri mpuzamahanga biriya ibiri mu gihugu cye
arabikontorora turabizi afiteho kontrole ijana ku ijana kubera ko ni igihugu cye ntabwo basohotse mu gihugu abo rero icyo yashaka byose yabikora kubera ko ni arabakontorora uko ashoboye samples ariko gusohoka mu gihugu bagasohoka bakajya hanze ibyo nibyo bitashoboka uriya bamushyiriyeho ntuza ambarigo nyine yararangiye ariko kumushyira hariya agomba kumushyira hariya kubera ko yamukoreye ibyo yamukoresheje byose nibyo mubwira ngo naba ngaba basigaye bari basigaye wenda bataragira na za sanction n'andi marorerwa menshi n'amaraso yo barayafite ni menshi cyane ariko bataragira aho bajya kuri maje y'isi ngo bagaragare ubu nibwo agiye kubajandika mu mabi cyane kandi ibyo ngibyo arabikora n'abishaka kubera ko arashaka ko bariya bakuru bose bari ibyo bariya bose urabona ko yabashyize kuri retraite muri retraite bose yabavanye mu gisirikare abo ngabo bari abo ngabo nta kandi kazi bagifite ni ukugenda bakicara abandi bakazahabwa utuzi barimo banywa ibyayi dore ko birirwa bazerera hose niho bazabahera bakavamo kabarebe buriya simbizi n'iminsi ni gake cyane ntabwo buriya ya magambo ye ubu yashyize imbuga na nk'inyombya umugani w'inyombya nta kindi gisigaye ariko bariya yashyizemo arimo arashaka kugira ngo n'abandi bari inyuma bave mu nzira ntabwo tuzongera kumubona ari muri yunifomu aje kubeshya rubanda ku bijyanye nta iniforume rwose iyo iniforume yo muyibagirwe ntabwo azongera ariko icyo wenda ashobora gukora ni ukuza muri sivire akaba nk'umuhistoriye historian akajya ibya gisirikare ajya akavuga amateka akongera akamusingiza kugira ngo byibuze abaretse kumuha utuzi amareho kabiri ariko uwo nguwo we bisa naho ni kini bariya bato yashyizemo rero ni ukugira ngo abajandikemo bagende bajye kwica ubwana buri hariya rwose muri izo ntambara noneho bazava mu nzira nanone ukiri aho ngaho bya bintu byongeye gusubira ububisi umuntu bita majoro mupende bajoro mupende buriya ari credible kubera yuko mu bantu batuye ku itariki ya mbere yari arimo yaho yemeza ko mu bari bayoboye ingabo izo yari ayoboye arizo zari zirinze igice cyarimo n'umuhanda wa kaburimbo uva Kagitumba hariya aho yemeza ko Bigema yaje amureba yumva akaradiyo akazamuka hejuru ku musozi yongeje kwemeza ko umuntu wamurashe ariko abarebe n'umuntu bita Kato abo bose ngo bari barangizanyije Kadete ariko ngo Kato we akaba ari umuntu wari waragiye kwiga mu byo kurashisha zirya mbunda z'abasnipers akaba yari imbunda ngo itari ifite ziba zifite silansiye zitavuga aho yemeza ko mu by'ukuri wa muntu warashe Rwigema izina rye ryagiye ahagaragara ni Kato afatanyije n'umuntu bita General James Kabarebe kandi uwo Kato we ngo yaranishwe n'ubundi ibyo biri kuri rekodi uwitwa ko ari we wari mukuru cyangwa se twavuga ko ari we wari ubayoboye muri iyo kipe ni Kabarebe ariko uwakoze ntuza twiga agakora nabyo cyane urumva rero ariko Kato we bahise bamucishaho hakiri kare vuba ava mu nzira iyo ni ibyo ni niyo mpamvu ubona Kabarebe we nta handi uriya Kato nawe ngo ntabwo yari umusirikare usanzwe ngo yari yarangije Kadete na bariya nyine ba James Kabarebe mu by'ukuri niyo mpamvu James Kabarebe yari amaze iminsi mu biganiro yakoze avuga apfobya Rwigema ngo yaraje ngo arega agatuza ngo yareze agatuza ngo babunyenyezi n'abayingana ngo bareze agatuza ubona ko hari ibintu birimo kumukomanga hano biriya burya ni ibintu yavugaga birimo kugira ngo we Kabarebe nta kindi kintu amaze igihe akora atari ugusingiza
kaga kugira ngo amusingize ku buryo ikintu kijya gusohoka mu kanwa ka Kabarebe mbere na mbere ni His Excellency, ni His Excellency. Akavuga ko iyo ataba we ibi byari kugenda ni ukuvuga ngo nicyo kintu ni nkayo navuga ko ariyo ariyo mapeti cyangwa se training yahawe mu gisirikare ariyo kusingiza kaga igihe cyose. Ibyo ni byo bintu byari bisanzwe, ariko ugereranyije n'ibyo yakoraga n'icyo abikorera nawe wakibwira. Arabizi abandi aho bagiye arahazi kandi aramuzi neza, bakoranye amabi menshi kuva igihumbi bibiri, aramuzi amuzi kuva ngira ngo ataragira n'abana bose banje bavutse n'abari bari ku muryango. Ikintu nibajije uriya mupende yari yaririnze kuvuga, uko yari yahageze akavuga ngo wamwishe simuvuga aracyari mu mirimo, yavanywe mu mirimo cyangwa sinzi wenda ni igihe cyari kigeze, noneho yagarutse aramuvuga ati ni Kabarebe n'umuntu bita Kato bose barangije Kadete, ariko uriya Kato yamwohereza kujya kwiga ibijyanye no gukora kuba umusniper, niwe ufite n'iyo mbunda, niwe wakoze aferi we na Kabarebe. Kandi ngo bamaze kwica Rwigema, Kabarebe yahise agenda we ngiye kugaruka Kagame yaraje cyane we no kuvuga ngo iyo ni misiyo yarangiye arayikora arayirangiza, ariko noneho hasigara na misiyo yo kuririmba shebuja akamu uko yatangiranye nawe kandi aramuzi. We buriya Kabarebe ikintu yakoze ni no kugambanira abandi, buriya benshi abasirikare benshi bagambaniwe na Kabarebe, ureba hariya hari benshi rwose bazize ubusa nta n'ikintu, kubera Kabarebe ashaka kugira ngo akomeze yibere umutoni kuri Kagame, akabagambanira bakabakubita agafuni bakabi, ibyo byose nibyo yakoze, agakomeza amuririmba, ariko mu by'ukuri bimuha kugera aho ageze hariya yaramukoreye amabi yose. Ariko igihe nakubwira ko kigeze kaga ntashobora kumureka, nanone ashobora kumureka kubera amabanga menshi afite, bakoranye yamukoresheje, bafitanye kuva inyuma iyo ngiyo, hari amabanga shebuja yamukoresheje ibintu byose yamukoresheje biraho ngaho abitse, hari ibyo Kabarebe we yakoze ubwe, ibyo navugaga yica abandi, ibyo byonyine rero ni ibintu adashobora kaga nashobora kumureka ngo abijyane. Niyo mpamvu ubu ngubu ahageze hariya ubu n'umubona wenda uzajya bazajya bamubona yambaye iyo sivire arimo aho ngaho agenda ajya ku nk'ibyayi n'iki, ariko ni igihe gito cyane akamuvana mu nzira kubera ko amabanga ntashobora kuyajyana rwose. Ubu ngubu ariho n'uburinzi burenze n'ubwo yari afite ubu ngubu, ku buryo adashobora no kugira n'ahantu ngira ngo yatimukira wenda n'iyo haba kujya no mu nzu ye ngira ngo bagomba kuba bamureba ahantu ari. Ibyo rero icyo navugaga wenda ndangiza kuri ako kantu ka nyuma, bariya bashyashya wavugaga abo baruvusha abo bagiyemo kubera kwitegura iyi ntambara babona imbere yabo, ariko nanone arimo bajyana gukurikira abangaba nabo bakava mu nzira, barangiza agasigarana ubwana buto ateganyiriza ko aribo bazajya baterera amasaruti uriya Ange n'abariya bahungu, ubwoya muri we ari bapangira kugira ngo bazasigarane igihugu. Icyo ni cyo kintu ubu ngubu kiri kuri gahunda ya kaga hariya hwanyu, naho ibindi bariya bose yashyize muri retirement keretse abakiri muri service nk'abamba ambasaderi bariya bakaramba n'abandi bari yashyizemo niba bazamwemera, ariko Egypte ntawe irabihakana, abo ngabo bo nibo bakiri mu ntuza, uretse ko we batamushyize no muri ntuza no muri abo basezeranye, ngira ngo abo bashyizemo baritayarize bakiri
mu kazi harimo nuza uyu Karamba uri muri Ethiopia kirango bagomba ko ari nka batatu ntibarenze batatu nabahamagarariye aho ngaho bwana Frank Mula cyane ibintu tugumya kugenda nyine tureba dukurikirana, ariko noneho ntabwo twaza kuza kurangiza iki kiganiro tutarebye. Tumaze iminsi tubona imyitwarire y'aba bantu, izi ntore zikomeje kwitwara mu buryo ubona ko biteye kwibaza, aho hari imvugo z'urwango zikomeje kugenda zigaragara, aho twumvishije space y'umudamu umwe wa hano muri Amerika witwa Maria havuga yita tubivuga uko biri, ukavuga ko bahotora abana b'imbwa, ko babaye imbwa imyaka 400, ko bazagumya kuba imbwa. Iki ni ikintu gikomeye cyane kandi biri bona urikodi. Icyo nsigaye nkundira aho isi igeze, umuntu azabazwa icyo yavuze cyangwa yakozwe, ntawe uzavuga ngo baramubeshye. Ibi bintu bigumya kuzamuka, aho kubona Kigali igenda gushaho kubona ko ibintu bitoroshye, hari abantu noneho batangiye kuzamuka kuzamukana ubukana mu kintu cy'urwango. Kubona umuntu uriya mudamu w'umusazi ntabwo ari iki, yagiye kuri space afite abantu no kuyikurikirana, n'icyo abanyarwanda ikurikirana, ati abahutu babaye imbwa imyaka 400 bazongera no kuba imbwa mpaka nta n'ubutegetsi bazongera gufata. Biriya bintu ya myitwarire itangiye kugenda igaragara, cyane cyane ko batangiye kugenda babona ko wa mugabo biringiye, abyo njye nkunda kuvuga ngo biringire inkumi mu nzu bwa Kigutamaza, biringiye Kagame yababwira ko ari igihangange ari Rambo na high table, none batangiye kubimwirukanaho, abandi batangiye ibintu byo gutukana no kugira gute. Ukibaza ibi bintu urabibona byerekera hehe, cyane cyane muri diaspora tuno turabikurikirana cyane, uriya mugore yaciye hasi. Bwana Francois biriya ubundi babyita navuga iyo wakoze ibintu nka biriya cyangwa se ukajya biriya nabyo ururimi rura n'uburozi biriya ni ibintu uba urimo kuroga sosiyete, ahubwo abenshi ni uko uwo yita ko arimo ataka avuga ko yakoze ibintu bitangaje, yakoze ibintu bihamba, yakoze ibiki. Burya ibintu byinshi cyane dukora muri iyi si ntabwo ugomba kujya hariya ngo ubyivuge cyangwa se bibe ikivugo wivuge cyangwa ugire ute. Ni ibintu bigaragarira amaso y'abantu, kandi noneho niyo uri umuntu byitwa ko wakoze ikintu cyiza nka biriya uriya mudamu agenda avuga ngo yahagaritse ubwicanyi, yakoze ibi, yavanye impunzi mu zari ziheze mu mahanga imyaka 30, niba ari ibyo ngibyo avuga, akaba yaravanye impunzi zari zaraheze hanze iyo myaka 30, ubu ugereranyije impunzi ziri hanze zanasohotse mu gihugu nyuma y'akaga aha afatiye ubutegetsi zirangana iki? Iyo mibare sinzi niba ifite, kubera ko nabonye naragakurikiye kariya kanuza, ni umuntu utazi n'imibare ngo wenda kuba ayifite imbere ngo ayibare neza arebe abone statistike zimuhe imibare uko ingana. Icyo afite mu kanwa ni ugutukana, ni ibitutsi, ni ukuvuga ibintu nk'ibyo, kandi urubyiruko ruriho ubu ngubu ibyo bitutsi byose azana ntabwo ari byo bakeneye kumva. Niyo mpamvu barimo baruzinga mu byo yagiye avuga ko za space zabo zitakijyaho n'abantu. Warumvise bavuze ngo baruti cano zabo ngo zirebwa n'abantu batandatu, ngo naho ngo iriya gicaniro ya Egide tuhashyangurirwa n'abantu ngo nka batandatu, ariko radio zacu ngo usanga ngo ari ibihumbi bibiriho ku mitima. Nibaza kuki adatekereza ngo yibaze wumvishije umwe muri bo barimo bacagagura ngo aza ku maradiyo yacu cyangwa ku maspace yacu, wamwumvishije nawe ngo kanashyigikira. Nibaza impamvu abantu batumva ayo maradiyo yabo arimo za munyangire. Oya, ibyo ngibi yereka nkubwire bwana Francois, burya nuzi imbere y'abantu ukaza uje kubabwira ibintu birimo bipfa mu gihugu kandi nabo ubwabo bazi, abandi babirimo amakuru ubona yose urayahabwa n'abantu bari
kuri ground barakwereka ibintu birimo bibakorerwa, barakwereka abantu barimo bapfa. None se uriya mudamu yambwira ko Kizito yazize kuba ari umwana wonse amashereka yanoza y'aba genocide, yambwira ko nozuriya makuna noza bigara yazize nawe konka ayo mashereka, yambwira urumva twatonda twakira ku rutonde abantu bapfuye nka wenda mbishoboye nka muhariste akayisoma yose, noneho nkamuvaniramo urutonde buri rutonde buri rutonde buri rutonde nkashyiraho noneho n'abariho batariho bose bari mu magereza bariya abana b'abasize baba bahatimiye abo bose. None se utangiye kuvangura Abanyarwanda kandi uravuga ngo Bahati nawe yavuye tingi tingi, Bahati yavuye nawe tingi yavuye tingi, Karasira yavuye tingi tingi, Karasira Mushadi yavuye yavuye tingi tingi tingi, tingi. Damanje yavuye tingi tingi, bariya abantu z'abatombi y'abagamba bavuye tingi tingi, Ba Jenerali Rusagara Rusagara bavuye yavuye tingi tingi tingi. tingi, ngo na Benakoro. Urumva eh, noneho twebwe turimo tuvuga twavuye tingi tingi eh. Urumva ikibazo gihari ni icyo kubanza kumenya ngo ese mu by'ukuri ibintu urimo uvuga akanwa kawe karasohokamo ibintu abantu bakeneye kumva? Ese mu by'ukuri uravuga ibintu byubaka igihugu, byubaka sosiyete? Uravuga ibintu se abanyarwanda bakumva bakavuga bati ariko mu by'ukuri hano uyu muntu aravuga ibintu byumvikana, ahubwo dukeneye kuba twashaka uburyo twubaka sosiyete nyarwanda imeze neza itarimo ayo macakubiri? Niba uvuga ibintu nk'ibyo ukabivuga kandi usingiza umuntu uvuga ngo yakoze ngo ubitangaza ntaveyo ngo abidenonse, navuga ngo kaga iyo aza kuba ari umuntu w'umuyobozi uyobora neza nawe akaba ari umuntu, none ibyo bintu byose uriya uretse ko atari byo yamuvugaga yagombye kuba yaravuwe na bwangu. Abenshi uzareba muri ibi bihugu byateye imbere dufite tuzi, iyo hagize ikintu kivaho kikavuga n'umuntu uri muri administration ye ahita buke yakimara kubyumva asohora twitter ya mbere adenonsa ibyo bintu, mu gihe none hagiye kunyuza wenda ahantu ari buvugire agahita avugamo icyo uwo muntu yakoze yavuze ko atari ikintu rwose yamutumye ahubwo akwiriye gukurikiranwa n'impamvu yabikoze cyangwa se yabivuze. Uwo muntu agakurikiranwa icyaha cye ariko umukuru w'igihugu yadenonse ntuza iki gikorwa cyangwa se ikintu yavuze, kaga ntabwo ashobora kubikora. Turabizi hari ibintu byinshi cyane byagiye bibaho ahubwo akavuga ngo ababikoze kuki batabikora, hari ibindi byose akikoma mu gatuza ati ahubwo ni ukuvuga ngo we ni se kibi. Niyo mpamvu n'abantu bose bari muri izo space bitwa ngo baramushyigikiye bose nabo ni basekiwe nkawe. Ibyo ngibyo rero Bwana Francois bikwereka sosiyete aho imaze kugerera igeze ahaga iyobowe n'amashitani. Aho ngaho ndetse naba mbeshe mbivuze gutyo mvuze ngo amashitani nabyo nabisobanura nkavuga impamvu mbita amashitani. Icya mbere ntabwo imyemerere yacu y'abanyarwanda ikiriho mu Rwanda yemewe, urumva dusigaye twitwa ko gusenga mu by'ukuri tutakwiriye kujya gusenga Bikira Mariya kubera ko ngo dusenga ubukene. Ariko muri sosiyete yose nta nubwo sosiyete ibamo abantu bakize gusa, mu bantu sosiyete ibamo abantu b'inzego zitandukanye habamo abakire hakabamo abakene. Ntabwo ushobora kuvuga ngo wowe ukeneye kuzabana n'abakire gusa, icyo gihe iyo uvuze ko ukeneye kubana n'abakire gusa nanone sinzi iyo sosiyete waba cyangwa waba uyobora icyo ari cyo. Twakuze twese Bwana Francois dukurira mu miryango y'abantu bemera Imana, haba ari abangarikani, haba ari abagatolike, haba ari abayisilamu, haba ari abo bose basenga Imana. Hariya ikibeho aho bari bafite umushinga wo kuzahakora
igikorwa cyiza cyane cya Bikira Mariya. Ibyo byose nibyo kaga arimo arwana nabyo kugira ngo bitazaba, kubera ko amadovize yavamo ntabwo yaba afiteho kontrole cyangwa ngo abe yabishyira muri Crystal Ventures ye abishaka. Ibyo ni ikibazo gikomeye cyane. Noneho igikomeye cyane muri ibyo, ahubwo agiye mu ntambara yo kurwana ni Vatika. Sinzi ahubwo uriya Karidinore nawe uko bizamugendekera, bamubaza uburyo waba ukorana n'umuntu utemera Imana nka kaga. Ibyo rero aba bose bavuga, baravuga ibintu mu by'ukuri nawe wabona ukabona ko igihugu kiyobowe n'amashitani, kiyobowe n'abantu batemera Imana, kiyobowe n'abantu badaha abantu kuexercisinga nuza freedom yabo no gusenga Imana. Ibyo nibyo n'aba ngaba bavuga. Ye uriya mu mama nagomba kumubwira, iyo bishoboka nkamubwira rero, niba byashobokaga wakabanje ukagenda ukajya ahantu ubwiherero ugafata uburoso ugafata n'umuti ukabanza ukaborosa ukera, kugira ngo umwuka ugusohokamo uze ari umwuka mwiza ushobora kuba wakubaka sosiyete nyarwanda, ushobora kuba wagira icyo umarira abana bakiri bato, ushoboye kuba wagira icyo byibuze imbuto wera. Ariko izo mbuto wera ntabwo ari nziza, ahubwo ziri toxic kandi ni n'uburozi, zaturugera abana. Abanyarwanda bakeneye kubana mu buryo buri harimo noza imyemerere n'imibanire n'ubwo bumwe, bibona ko ari abanyarwanda gusa hatarimo bariya myaka 400 barimbwa. Ibyo ni ibitutsi bitakwiriye kugira na bariya bose bariho, numvise ari ibintu biri. Niyo mpamvu udashobora kubona views z'abantu bagukurikira, ntabwo wabona views z'abantu bagukurikira mu kanwa asohokamo ibintu nka biriya Bwana Francois. Abantu ibyo barabihaze, ntibagikeneye ibintu biri biri ntuza biri danje, niko navuga byaroga sosiyete. Bafite ibintu byinshi cyane baciyemo bibarenze, bitari rero ko bakwemera nk'ibyo ngibyo. Naba mpagarariye aho ngaho, urakoze cyane Bwana Sabio. Nge rwose ngira ngo duse n'abacumbikishije hano, tuzagaruka mu gice cya kabiri, ariko mbere yuko dusoza ikiganiro ngira ngo ube wafata ijambo. Urimo urabona ko igihugu cyacu kirimo kinjira mu bihe bikomeye cyane, akarere karimo kinjira mu bihe bikomeye cyane, abaturage barakennye, amafaranga yajyanye kuyabitsa mu bihugu hanze, muhungu yatwa mu bihugu hanze, inshuti zabo turimo turabibona amafaranga bajyana hanze, abaturage ntibakibona imodoka zo kubatwara, ubukene turimo turabibona. Ibi byose bikaba bigaragara ko mu by'ukuri agatsiko kicishije ubukene abanyarwanda muri gahunda kandi zabugenewe, ubibona kugeza aho abaturage basigaye bara muri gare kubera nta bisi zigihagije, mu gihe tuzi ko isoko ryahawe umuhungu wa Kagame, ariko amafaranga asaruramo akayizana kuyigurira inzu zihenze muri za California, aho aherutse kugura inzu ya za miliyoni 10 z'idolari. Aho ngaho nakoze mu mibare nsanga harimo bisi 200, ntibaze ni muri bisi afite za rutiko wongeyemo 200, waba ufite indi myaka igera kuri 3-5 nta kibazo kindi ufite. Ubona ko bari abagabo banyunyuza bijyanira hanze, ibyo abanyarwanda ntacyo bibarebaho. Mukaba mwasoza munavugira muri icyo kintu kigaragara cy'ubukene kandi buterwa na bariya bo mu gatsiko basahura bijyanira guhisha hanze, none ukaba usanga ibikorwa remezo amavuriro n'abadogiteri bakibamo nta miti kibamo, mu mashuri turabibona abarimu nabo ni ikibazo, za sakongo zirimo ziranahomba mwarabibonye, ariko byose turabizi impamvu zihomba, amafaranga umuryango wa Kagame n'inshuti zabo zirimo zirasohora zijyana hanze. Murakoze Bwana Francois, batuye mungu, nagira ngo mbone umwanya wo kugushimira cyane kubw'ibiganiro byiza. Ndagukurikira cyane ibiganiro na updates zose ugenda ucishaho, byose ndabikurikira. Mu by'ukuri navuga ko dukeneye abantu b'abapatriote nkawe benshi cyane, kugira ngo abanyarwanda bajye bashobora gusobanukirwa no kumenya ibipfa mu gihugu
ariko noneho we uranarenga ukagera no ku mipano hirya no hino bituma abanyarwanda batamenya bimwe by'uruhande rumwe ahubwo bamenya n'ibindi bipfa ahandi bakabikompara n'ibyo mu gihugu cyabo. Ibyo nabyo nagira ngo mbishimire kandi n'umuhate wawe muri mpinduramatwara mu by'ukurushyiramo n'ibyiciro cyane mu by'ukuri nagira ngo mbishimire nanoza nabo mufatanyije ku ruhanga w'ibyuma nabo mbashimire shimire n'abanyarwanda badukurikira kandi bazanadukurikirana nyuma y'aha ngaha mu biganiro bindi. Rero kuri icyo kibazo cyangwa se kuri ibi ngibi navuga by'ibibera mu Rwanda cyane cyane mu baturanyi buriya Bwana François, ikintu cya mbere ntabwo ushobora kuvuga ngo wabaho uteye imbere utabana neza n'abaturanyi, kubera ko ugutabara wa mbere burya ni umuturanyi wawe. N'iyo kera twabaga turiho duturanye n'abaturanyi, ikintu waburaga wirukiraga ku muturanyi kugira ngo agufashe, niba ari umuriro ukarahurayo, niba ari iki ibiriti akaguha, niba ari iki, nuko twakuze twese turabizi nibwo buryo twabayemo. Ariko kaga na kariya gatsiko bimvanyeho abaturanyi, ni ukuvuga ngo n'umuturanyi bafite babeshyana ko baturanye mu by'ukuri babanye ariko batabana. Dushatse twafata ubomere inyuma gato ntarajya ahakomeye, ariko duhere n'i Bugande. Ntabwo burya umubano relasiyo ari nziza. Umusaza ubu yashyizeho gukaza inzego z'inshuro nyinshi cyane kugira ngo akomeze ahandura amavunja ya yandi yavuze cya gihe kaga mwinjirira yarije mu nzego ze zose, arimo atera hejuru yica abantu ashimuta abandi ba Joel Mutabazi Lieutenant abo barashe bishe, ni benshi cyane ibikorwa bibi cyane by'ubunyamaswa kaga agenda akajya mu bihugu by'abaturanyi akajya kubikorerayo. Ibyo ngibyo ntabwo biduha icyizere cy'ejo hazaza mu by'ukuri Bwana France. Ubanza rero ujye muri Congo, biriya byose u Rwanda rumaze kugira igisebo gikomeye cyane cyo kuba ari twe ba ruharwa mu guteza umutekano muke mu Banyekongo, mu kwica Abanyekongo miliyoni esheshatu niba nibeshye ziri muri uwo mubare z'Abanyekongo. Rero ibyo byonyine ni ibintu biduteranya n'abaturanyi b'Abanyekongo. Ukabaho aho ugeze kugira ngo uvuge kuri Umunyarwanda utazi abari muri audience, niba harimo Umunyekongo ari bwema akagutera ibuye, icyo ni ibintu bitugizeho ingaruka zikomeye cyane. Ukagera aho ushaka kwiyita undi ukomoka ahandi kugira ngo utaba wahura n'ikibazo, wenda wari ahantu muri sosiyete utazi ukavuga ko Umunyarwanda, uwe bamazeho umuryango we nka biriya byabereye igishishe n'ahandi, yaracitse ku icumu ari hanze nk'akaza akaguteye cyangwa se akagutegera mu nzira akakwica. Ibyo ni ibibazo byose duterwa n'akaga na buriya butegetsi bubi cyane. Ibi rero ni byo birimo bitutumba bya ziriya ntambara ziri hariya. Ni byo navuzeho, nanone nongere mbigeho, ibyo kuba wumva ko washyira imbere intambara ugapanga kuvuga ngo ushize noneho abandi ngo bazi kurwana, harebwa nuko nongere mbivuge mbibwira bariya basirikare bari hariya, mbibwira ba Ruvusha, mbibwira Bankubito, mbibwira n'abandi n'abambara, mbibwira bose n'abambara kubayobora mu by'ukuri babanze bashyire mu gaciro batekereze. Ndabizi bose bafite abana barabyaye kandi bafite n'imiryango, bafite n'ababakomokaho. Nyuma y'ibi byose hari ikibazo gikomeye cyane, kubera ko kaga we ashobora nawe nk'abandi kwafata ejo akitanya, ariko wowe witwa ngo wagiye muri ziriya ntambara urijandika umera amaraso wica abantu, hari aho udashobora kuzabyipakurura kandi kaga we azaba yaragucitse yaragiye. Biriya rero ni ibintu bakwiriye kubikora bashyize ubwenge ku gihe, bagatekereza bakavuga bati ariko se ibi bintu turimo dukora nibyo cyangwa si byo, nibiba na ngombwa aho babaha gukora ibintu bitari byo akabyanga akavuga ati oya
afande ibi nge ndabona atari cyo cyaba na ngombwa bamufunje bagufunga na ugafungwa nk'abandi ariko wanze gukora mabi biratwa nuko waba uri munyururu aho kugenda ugakora ibintu bizakugeraho ingaruka n'umuryango wawe igihe cyose ibyo ni ibintu bikwiriye kubaho kubera ko kuba umusirikare ni ukuba umusirikare uri professional ntabwo ari ukuba umusirikare umeze nk'imbwa bashumuriza ikintu icyo ari cyo cyose itabanje kubaza ibyo rero ni ibintu biteye isoni kuba byakorwa ariko ndaburira abanyarwanda abasirikare b'u rwanda abo basirikare bose bamaze kuzamurwa muri ayo mapeti bari bamaze imyaka n'imyaniko bari barabashyize ku gatebe ntabwo wambwira ko ubu none ahangaha ari bwo babibutse kubera ko se babaye iki icyari cyaramushyize ku gatebe kumara icyo gihe cyose cyagiye hehe ibyo rero bakwiriye kubitekereza akavuga bati no ibi byose birimo ikintu cy'umukino nabyo ntabwo ari shyashya ntabwo ari ukuvuga ngo noneho mbaye imbuto ni kubera ko no mbese nakoze icyizere bamugaruriye se ni ikihe kuba umuto n'ukundi ni ukuri nta kindi uretse gushaka kubajarika mu maraso kugira ngo rekodi zabo ku isi zizangirike burundu rero nkaba navuga ngo ibyo byose babyitondere ibintu bitari ngombwa byo kujya kwangiza no kwica no kuhira be kuba nk'impumyi igenda ikagwa mu rugo utarubonye kandi ibyo byose bizagira ingaruka ku miryango yabo bafite abana bafite abagore bafite n'imiryango yindi ku buryo bataba baruvumwa ibyo bikazagira ingaruka y'igihe kirekire ku miryango yabo numva nibyo nabivugaho naho ubundi ayo mafaranga n'ubundi ubwo bukire bajya gusahura muri congo nta nubwo bugira icyo bumarira abanyarwanda ni ubukire bavanayo nk'uko shebuja wabo ngo we asenga ubukire byo kujya kwiba ayo mabuye muri congo ariko mukajya guhereza abana be bajya kugura amazu ahenze muri amerika ahangaha kandi ayo mazu nanone bajya kugura muri amerika nicyo igisata cyane bwana buraswa nyuma y'ibi byose n'abo babikije amafaranga hanze bababanjiza amambutu n'abandi ntabwo ayo mafaranga imiryango yabo yayabonye bagera aha ngaha bagapurizinga izo asetsi igihe bavuyeho none se abantu barwaye imitwe bwana buraswa barwaye mu mitwe nyuma yaho ko ibyo bintu utazabigeraho n'uza bazabikwaka amerika irabifunga avuga iti ibi bintu harimo ibibazo birimo n'uza ni amaraso y'abantu yamenetse muri congo nawe ntubigereho bimaze ibyo ni ibintu byo kugira ngo bagiye kugira abanyarwanda bakwiye kugira ubwenge cyane cyane abasirikare bakasiga ubwenge kugira urakoze cyane bwana francois ngo ushimire n'abadukurikiye wabonye nitubona ikindi gihe tuzagaruka tubaganirize imana ibarinde aho bukeye n'igitondo cyiza n'aho bwije ijoro ryiza urakoze cyane komanda francois urakoze cyane bwana savio ni iby'agaciro kuba twabagize muri studio kuri uyu mugoroba nk'ibisanzwe rero mwari muri kumwe nanjye francois mutuye mu ngo ku buyobozi bwa radiyo y'ubumwe nongere nshimire n'abo ku ruhande rw'ibyuma badufashije kugira ngo iki kiganiro gitungane nk'uko bisanzwe ibiganiro bya radiyo y'ubumwe ni akadashira naho utaha kandi banyarwanda muhagarare mushikame ibihe birakomeye kandi ibintu bijya kurangira birakomera tugeze ahakomeye rero naho abagabo aho bagomba kumenya ko gakondo iharanirwa naho wibeshye ko igihugu ushobora kuba ari umurage yahawemo n'abakurambere yahawemo n'ababyeyi twamubwira ngo igihe kirageze ko yibuka ko abana b'abanyarwanda bose bareshya imbere y'amategeko bareshya imbere y'igihugu ko bose bagomba gusangira ibyiza by'igihugu atari agatsiko ubona kagashize kagenera kwigwiza ibya rubanda ubundi abandi bakabacakara mu gihugu cyabo hariho umugore nkavuga ngo banyarwanda nimudahaguruka ngo muhane uburenganzira bwanyu muharanire gakondo yanyu muzabacakara mubyara abacakara nawe bazabyara bazabacakara ibi byose aho utayibona murakoze.